umusore utamenyekanye umwirondoro we yateshejwe ashaka kwiyahura nyuma yuko anywereye mu kabari kitwa Bill Landos Lodge gaherereye mu karere ka Rubavu umurenge wa Gisenyi akagari ka Mbugangari. Ababonye ibi bavuga ko yabitewe n'uko yanywereye muri aka kabari kuva ku munsi w'ejo kwa mbere ahura n'umukobwa uhakora barasangira ndetse bararana ijoro ryose nta kibazo. Kuri byatangiye wa mungu yaje aje kunywa uze kunywa ariko avuga yuko ari umukobwa baziranye baje kureba uwo mukobwa yaraturutse Kigali atuze Kigali bati baraziranye umukobwa ndane misi yaje aramara mu kazi mukomara kuza arangije two ari sheriwe azanye n'umukiriye uje kunywa uwo mukuze kunywa baba baje umunsi wa mbere kuze bageze hanga aravuga ati ngahanga rero ndaho tugende dufata imodoka tuyeye tuye kunywa mu mugi ndashaka kunywa ranga baragenda mu kugenda bagarutse mu gitondo kora mu gitondo baje umuhungu araza umukobwa araza araryama umuhungu mu kuryama umukobwa kumukobwa kumuza kuryama mu kuryama umuhungu aragenda asubiriwe ngo ni ahantu hita iwe mu gusubiriwe arengera aragaruka ishuri imwe asanga nawe arakiryamye yangije agaruka ishuro ya kabiri mu kugaruka ishuro ya kabiri aramusanga umukamusanga bajya mu cyumba barera baraganira avuga ati afite amafaranga menshi. Umukozi w'aka kabari wabonye ibi biba avuga ko uyu musore yaharaye ararana n'uyu mukobwa bukeye mu gitondo asabwa kwishyura ibyo yakoresheje bibonye n'amafaranga arenga 47,000 ababwira ko afite amadolari gusa byaje kurangira yinyabije mu cyumba yarayemo n'uyu mukobwa atangira kwitemagura akoresheje urwembe baje kubimenya ari uko bagiye ku cyumba bamubaza impamvu atari kwishyura basanga arimo kwitemagura mu gitondo bahabyutse mukubyo kandi bati ngo ngende ndi kondebera mu bureau de change aravuga ati mfite inzara nshaka kurya yari afite kugira mu cyumba abiyifungiranyemo mu kwifungiranamo nibwo twagikura kuri dusanga amaraso ngari kuva ari gutemba ni amaraso dusanga ahantu ku burire yararyamye dusanga hari amadengeje mu dusanga ni amaraso yese mwabwiwe n'iki yuko kwagiye ko gutema ngo twagiye ko yagiye mu nzu yifungiranyemo shere bari kumubwira ati ngo wabyutse tukavugana ukishyura telefone bari kumwe mu nzu se yewe mu wicire we yarera hano hanze umusore yagiye mu cyumba wenyine avuga ati no si ngo njyaka ku mukobwa wagenda atavuga ati fungura umusore yanga gufungura bati itonde naje ndi gukora imibare nzi nishyure noneho umukobwa aravuga ati noneho narebe ibikore vuba indanye nshaka kuba ndi hamwe nawe umukobwa asubira ati shere wambara ugafunga nshaka kuba ndi kumwe nawe ngo ndaje bete ndaje basa ngo bashaka kurusha amafaranga bashaka kujya kurangura bimeze ute tumubwiye ati we ndaje ndi gukura imibare ngo umukobwa asubiye bwa gatatu agikureba abona kuko nimba arafungura ngo yaguhengeze ahengereje asanga amaraso ari kuva yitemye asanga yitemye ngo kuboko ni ku kuguru kuva niko twabi ko bati ndarfu ngo afite kandi uko muzi ko kurusha imenza cikwa yanapfuye ngo tuba sinzi ko ndabagire urugi bararukubise barufungutse no gufunguka no kwagiye kureba dusanga ni kuri ameze aha ni mu cyumba imbere aho uyu musore yitemaguriye huzuye amaraso amashuka na matera byose byasohowe kubera umuvu w'amaraso. Hategekimana Jean Marie Vianney ni nyirakabari avuga ko ariwe wahamagaye polisi ayimenyesha ibyabaye ari nabwo ambulance yazaga gutwara uyu musore avuga ko bamusatse mu mifuko babura icyangombwa na kimwe uretse udupapuro n'urwembe agiye kubyishyura nibwo namubwiraga ati mwishyuze vuba vanjye nkeneye kujya kurangura kuko 47,000 ni amafaranga menshi cyane ubwo rero uwo muhungu yari aho ngaho yicaranye n'uwo mukobwa aranicaranye ahangaha ndamubwira ati ishyura amafaranga ashaka kujya kurangura aragenda ajya mu cyumba nicaye ahangaha nanjye tuyagiye kuzana amafaranga bagomeza atindayo atinze nibwo nabwiye umuhungu wanjye tugenda umukomangire azane ayo mafaranga ngewe ngende baragenda bagezeyo bahengereje umwaramwe nyamara umuntu ashoko ari kwiyahura turi kubona amaraso ku gitanda mama nagiye ku kagari ngeze ku kagari nsanga ntabahari bama nimero ya Sedo ndamuhamagara nabo barahagera na Gitifu arahagera ariko njye byabaye ngombwa ko nihamagara iki polisi nese mpamagara polisi komanda nawe arambwira ati mumanze muhamagare ambulance twifuje kubaza ubuyobozi niba uyu musore yaba akiri muzima duhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi Tuyishime Jean Bosco ntiyafata telefone tumwandikiye n'ubutumwa ntiyabusubiza cyakora hari amakuru avuga ko yageze kwa muganga aratsimbuka. Aha mu karere ka Rubavu haciye icyumweru kimwe gusa hari umugabo wasanzwe yapfiriye mu macumbi ibyo benshi bakomeje kunenga ubugenzuzi bw'aya macumbi. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda.
ahagana saa 12 za mu gitondo nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mwendo aha ni mu kagari ka Mutara kumvikanye inkuru y'inca mugongo iyo musore uri mu kigero cy'imyaka 37 witwaga Gasana Karori asanzwe muri Rigori yapfuye iyi inkuru yamenyekanye ubwo abaturage bari bazindukiye mu kazi kabo maze baza kubona uyu Gasana Karori yaguye muri Rigori sumubyara gafaranga Teresiforo agana na BTN TV avuga ko ngo yaje guhuruzwa n'abaturage bamubwira ko ngo ari umunogwe mu muferege ngaza ataba yatazi ko ari umuhungu we nyuma ariko ngaza gutungurwa abonye ari we yari umuhungu wanjye yari umuhungu wanjye Gasana Karori hamagawe n'umuturage nako hano haruguru haguye umuntu ntaramenya ko ari n'uwanjye nje rero nkubitana n'umwana waje mbere w'iwanjye ati ni musaza wanjye wahaguye ndo yagiye kumugorora ajya ku gasantere hariya haruguru ngo yatahanye n'abandi batahana uko rero yaje kugwana guvuza yari umwana w'umusore ntabwo rwose yajya agasinda byo kuba yakwitura no hasi ndetse no hambere inzoga yari yarayiretse ndamuzi Gasana Karori yari umwana w'umuvandimwe wanjye yanyubahaga yubahaga buri muntu wese nta burara yari afite nta n'ubuhomora yari afite nta ubwo rero narimbwira hariya noneho barahamagara numva barahamagara kugira ngo ni nabisengeme z'abandi bari batanze nzire sinari aho nari ngiye kwizirika ngo nigenduriye mbona abantu benshi bari Abaturage baganiriye na BTN TV bavuga ko ngo bababajwe no kumva inkuru y'inca mugongo basaba ari ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo kuba rwakora iperereza akamenyekana icy'abakishije umusore dore ko hari bamwe bakeka ko ngo bishoboka kuba yahotowe ukeka ko bamuhotoye ntese ko hari nijoro hari ikindi yabasize ngo hariya ikindi ni uko yari afite amafaranga yenda dukeka ko bashobora kuba bamwishe turasaba ko rwose haramutse abantu bamenyekanye ko baramutse bayisha umuntu bajye babahana rwose wenda hari byatuma no iryo hohoterwa rya buri munsi rigabanuka nuko iperereza umuntu wishe uno muntu ikoze iperereza buri muntu wese bakamubaza uburyo yari abanye nawe n'uwari wese mbega bagakora ku buryo umuntu wese bamenye uburyo umutungo yari afite uko umeze kuko aturanye nawe cyane ariko nkurikije amakuru numva yari awufite RIB ubushobozi bwayo tuyiziho irakora iperereza byanze bikunze tumenye ikibazo yaba yahuye nacyo niba yabishwe yishwe cyangwa se ari impanuka yabaye buriya RIB niyo iduha ubusobanuro yicecekeye harakora iperereza dushaka ni ukugira ngo tumenye niba ari abamwishe cyangwa niba ari impanuka yabayeho wenda akagwamo umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu muri aka karere Rusiribana Jean Marie Vianney umurongo wa telefone yabwiye BTN TV ko ngo bamenye iyi nkuru ngo ndetse ko n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwatangiye iperereza kugira ngo bamenyekane icyaba cyateye uru rupfu twamenye ariko inzego z'ubugenzacyaha nabyo zabikurikiranye amakuru arenzeho barimo kubikoramo iperereza ababishinzwe niho twamenye amakuru y'ukuri nyuma y'uko iryo perereza rikozwe hari hashize amasaha 24 umunyamakuru wa BTN TV abagejeje inkuru y'umugore wishwe n'umugabo wamutemesheje umuhoro none humvikanye n'iyi nkuru muri uyu murenge wa Mwendo y'uyu musore wasanzwe mu muferege yapfuye ubwo umunyamakuru wa BTN TV yahageraga yasanze uyu musore yarapfumbase icupa ry'inzoga muri uyu muferege Gasana Karori Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu murenge wa Mwendo ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo Imyaka ibaye itanu bamwe mu baturage batuye mu karere ka Ngororero mu murenge wa Nyange bakomeje gutabaza biturutse ko muri aka gace hatakigaragara igihingwa cy'imyumbati ngo dore ko kuri ubu ngubu imyumbati yarwaye indwara yitwa kabore nk'uko basobanura iby'ubu burwayi bwafashe imyumbati nanjye maze guhinga hafi minisitari igeze muri itatu nta kintu nkuramo kubera iyo ndwara twebwe ubundi tukunda kuyita ngo ni kabore mwumba turatangira tuwita kabore tukawibyita kubemba urafatwa amababi hejuru agatangira kikonja agahindura isura agahinduka umuhondo noneho rero wa mwumbati hasi ugatangira niba wari warashoye
hasi imyumbati gatandukana n'igiti cyayo wajya gukura ugasanga imyumbati yarabose imaze igihe kingana gutegeze muri uyu murenge umva rwose ndumva birenze n'imyaka yagera nka muri itanu ahari cyangwa se batugire ku bashinzwe ubuhinzi ngo wenda babe badushakira imiti cyangwa se babe baduhindurira baduhe n'amashwagara wenda turebe ko yaba ari ubutaka busharira ubwo ntabwo tuzi ababishinzwe n'izo nshingano z'ubuhinzi ishobora kubika bakaba no muri itanu cyangwa itandatu irahiganje cyane kabura iriho biragaragara kuko nk'ubu nta myumbati ikeza imyumbati y'imituburano nyirungu nabyo yarafashwe iyi kabura nyine urabona ko ari ikibazo kabura iyo ukuye imyumbati nyine usanga imyumbati ifitemo imbere nyine yaragiye warya uduce tumwe na tumwe ugasanga igice kimwe n'ikizima ubundi bigaragara nka ntango yaribwa mu by'ukuri nyine imaze igihe bakomeza bagaragaza yuko kuri ubu inzara rikomeje kugenda irushaho kubamerera nabi biturutse kuri ubu burwayi bwa kabure bwatatse imyumbati nabyo birashoboka rwose kuko niba uhinze imisitari itatu y'imyumbati wakagombye gukuramo amafaranga ugakuramo n'ibitunga umwana ntugire ikintu usaruramo nabwo urumva ko ni inzara ndende ndetse kuko ahanini imyumbati niyo yadutungaga mu buryo rwose bwihuse kandi bukomeye kuko tumaze igihe kinini rwose bakagerageza imbuto ya mbere ikavaho akazi ya kabiri nayo ikagenda gutyo ubwo rero sinzi niba hari ubushobozi bindi bwashoboka ku buryo iyo ndwara ishobora gucikamo uyu murenge wabagamo imyumbati ariko iyo ndwara yo iwiganjemo ndetse iyo ndwara yatumye tugira n'ibihombo by'inzara biturutse kurwara kw'iyo mbuto kandi duhora tunahindura wenda ngo turebe yuko ari ikibazo wenda cy'imbuto imwe ariko n'indi yaza ugasanguriza nk'umurima ibiti birabembye utahiye aho ngaho ugasanga bikuruye ikibazo cy'inzara ku muturage niko mbibona inzara nyiriho kuko nk'igitebo cy'imyumbati nyirimo cyaraguraga nk'icyatanu ariko ngo kigiye kuri bitatu aho kibona ishaka kuboneka aherezo nyine ni ukwitwa n'inzara nta kindi ni uko nk'uko bizagenda ni ukwitwa n'inzara nta kindi kuko iyo ndwara yo irahari iragaragara rwose nk'ubu nta myumbati tukeza ino aha ngaha umuyobozi w'aka karere Nkusi Christophe asobanura ko batari bazi iby'iki kibazo gusa akagaragaza yuko bagiye kuba babikurikirana mu maguru mashya ariko niba hari n'icyo kibazo twakinjiramo kuko bagoronome b'imirenge barahari ku karere barahari kandi na sapoti z'ubuhinzi ziratangwa ku rwego rw'igihugu ubwo twakinjiramo tugakora deep analysis niba koko icyo kibazo gihari tukaba twagishakira igisubizo ni mu gihe umubare munini w'abatuye aka karere utunzwe n'ubuhinzi bikagaragara yuko ntihatagira icyo ubuyobozi bukora mu maguru mashya ngo iyi ndwara ishobore kuba yacika bizakomeza guteza inzara aba baturage Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Ngororero.